Ndashaka wumve ino ndirimbo neza, wumve ino ndirimbo neza y'umuhanzi bita Young Zaki. Iyo ndirimbo yumve neza, uyitege amatwi, ubanze umbwire uburyo uyumvise. Twagiye. Nubwo bisa nk'ibigoye kuzabana nawe, nibyo mpora nsengera. Nza kubahoro ijoro n'amanywa, nzakomeza kugerageza. Iyo nkuhamagaye unyumvira ubusa, big big time. Hari n'igihe unkupa. Ibaze ko watumye mva muri gang, sinyihuza n'amaputa, amabanki wese kuvuta. Ibaze ko ntagisoma ku gacupa. Mbwira mwari, nicyo utabona? Eruru ndabure, niki kibura? Ko mbikwereka igihe turi kumwe. Ya nta na kimwe nakora basi ngo ubone ko nkigufite mu migambi. Umburira n'umunota gusa, amasaha ukayabonera abandi. Ese n'icyo utabona ko nkora buri kimwe ngo ukunde, unyumve, utuze, unkunde, ngukunde? Ngira ngo wabyumviye. Iyi ndirimbo rero ni iy'umuhanzi bita Young Zaki, ni umuraperi kabisa. Iyi ndirimbo yasubiyemo ni muri cyo bita new version, ni version nshyashya yo muri 2026. Kugira ngo rero wayumvishe, ni indirimbo nziza. Tunifuza ko byibura King James yaheza uyu musore amahirwe rwose, akazaririmbana mu gitaramo afite hariya muri BK Arena, bakazakorana, bakazaperforminga ino ndirimbo, ariko noneho muri version nshyashya, bakayirimbana noneho mu buryo bwiza. Ikintu cyo nemera cyo ni uko ino ndirimbo baramutse bayiperforminze muri BK Arena, BK Arena yagumana, kuko ino ndirimbo aramutse ayiririmbyemo mu buryo bwa kera ntabwo yaba nziza cyane nk'uko yayiririmba muri version nshyashya. Amabanki wese kuvuta. Ibaze ko ntagisoma ku gacupa. Mbwira mwari, nicyo utabona? Eruru ndabure, niki kibura? Ko mbikwereka igihe turi kumwe. Ni nayo mpamvu rero birakwiriye ko mu by'ukuri abahanzi bakizamuka bakwiye guhabwa amahirwe kugira ngo nabo bagaragaze impano zabo. Ariko noneho bumva ko uyu muntu Young Zaki aba yafashe agatekerezo afatika, noneho mfata indirimbo yakozwe mu myaka ya za 2010 kangahe, ariko noneho nyigarure noneho mu njyana y'iki gihe, injyana ibyinitse, ku buryo ari injyana mu by'ukuri wumva ukumva urageze. King James rero turagusabye, hereza Young Zaki umwanya rwose, muzaririmba ino ndirimbo Nicyo Utabona, new version ya 2026, muzayiperformingane, hanyuma ibintu bizarushaho kugenda neza rwose. Ndabizi neza ko iyi ndirimbo nimuramuka muyikoranye, ugahereza Young Zaki umwanya, mugaperforminga ino ndirimbo muri ubu buryo, BK Arena rwose muranyeganyeza. Kandi ndabizi neza ko abaza bari mu rubyiruko rwinshi ruzaba rwaje gushyigikira Young Zaki. Rero aramutse aperforminze ino ndirimbo mukayirimbana muri ubu buryo, BK Arena rwose yaba ifaya cyane. Mushyigikire impano z'abahanzi zizamuka ubwayo, mushyigikire aba bana rwose. Urabona ko mu by'ukuri bakoze ikintu cya danger.